umuntu usanzwe sibyo ashobora wenda kutabaho abona abantu bashonje ku nzira ngo agende abafasha sibyo, cyangwa se ngo akore ibikorwa byo kujya kwita ku batishoboye n'abakene n'abandi nubwo leta ijya ibikora, ariko nibura akwiriye kubaha ubuzima bw'undi muntu. Ni ibintu minimum, ni ibintu bikeya bikwiriye kuba byarasigaye Imana ubundi yasigaje mu muntu. Iyo rero bishyitse ko abantu bashobora gufata imipanga n'intwaro n'ibindi byose bya bindi twumva tusoma amateka, cyangwa se ndavuga nk'abatoya kubera ko genda mukuru bihagije narabibonye, ntabwo bivuga nk'ibyo nasomye amateka ni ibyabaye tuzi, urumva, bagahaguruka bakica abandi bantu. Mbese umuntu agatinya agafata umuntu, urumva, amureba akamwica, kandi wenda atari nk'uko wandi kuvuga ngo barwanye hanyuma asanga wenda mu kwirwanaho waraza kumwica, urumva, cyangwa se ni mu ntambara hanyuma yamurashe akamwica amuhora ubusa, nk'uko jenoside isobanurwa, amuhora uko ari, uko yavutse. Ibyo ntabwo dutegereza kuvuga ngo ni ukubera batari abakristo, ngo niko impamvu ngo buriya rero birumvikana ngo kubera ko babuze ibipimo byabwa rwa rukundo rw'ubumuntu rusanzwe. Tuvuga ko ari ikibazo kidasanzwe cyabaye kigomba gushakirwa umuti. Urumva nko muri jenoside, niba wenda umuntu atarisha abantu sibyo, wenda akirinda wenda ubwicanyi, ndavuga ubwo abari mu ruhande rw'abicaga, urumva, nibura ukarwanya uwo mwuka w'ubwicanyi ku buryo wowe utica, abantu nyuma yaho baravuze ati wowe uri umuntu mwiza rwose, waragerageje. Ariko ku bipimo bya rwa rukundo rw'Imana ntabwo ibyo bihagije. Uretse no kuba utarabaye mu bwicanyi, wakabaye uri umuntu, urumva, wahagaze ibyo byose nta muntu utari ufite abantu bamwegereye, urumva, kubera ko urukundo rwa Bibiliya rw'igipimo cy'Imana ari ukuba wakwemera gupfa mu cyimbo cy'ubukunda nirwo Imana yerekanye. Wakabaye uri umuntu wahagaze, urumva, ukavuga uti ku bantu nshinzwe gukunda kandi banyegereye, urumva, nzemera mpfe, urumva, aho kugira ngo hagire umuntu upfa. Ibyo rero hari benshi byananiye, harimo n'abakristo. Biri muri aya magambo nanone, iyo rivuga gukunda ntabwo rivuga ngo mukunda abo musengana, ntabwo rivuga ngo mukunda abo mwizera kimwe, rivuga ngo ukunde mugenzi wawe. Iyo dusomye rero mugenzi wawe mu bisobanuro bya Bibiliya, mugenzi wawe ni umuntu w'umuntu gusa, uwo ari we wese ushyitse ko musangiye ubuzima bw'uko mubayeho, wenda muraturanye, murigana se, muri mu ikipe imwe se, birumvikana uhereye no kuba muvukana mu muryango, urumva, buri icyo mupfana cya mbere si isano y'amaraso, ni ukuba mugenzi wawe kuba ari umuntu tu, kuko hari n'igihe iyo sano y'amaraso nayo yakwangirika, ugashaka kuyibonamo impamvu yo kutamufata nka mugenzi wawe, urumva, n'uwo muvukana n'ababyeyi bawe n'abandi bose, urumva, uwo mugendana mu nzira, uwo mucuruzanya mu isoko, urumva, uwo mukorana mu kazi, umuntu uwo ari we wese uri muri proximite nyine zaho umubona ari umuntu, Bibiliya imushyira muri iryo tegeko rivuga ngo ukunde mugenzi wawe nkawe ubwawe. Idutegeka rero muri make gukunda abantu bose, ba bandi ibibabwira nk'ibabwira icyo ishaka n'ibyo isaba, urumva, ariko ibizi ngo mutizeye umwana wanjye, mutizeye Yesu ntabwo mwabishobora, urumva. So nibyo mwagerageza byose mu bantu, hari ibijya gusa neza, hari ibijya bigerageza bigakunda, ariko ibibizi yuko batarimo kubishobora kuri cya gipimo cyayo. Ariko ba bandi rero bizeye Kristo kubera yuko yabahaye nyine ubwo bushobozi, ibi basaba nk'abantu izi yuko bakwiriye kubishobora. Ni nayo mpamvu ba bandi ba mbere iyo babinaniwe birabiha bisa nabi, urumva, ariko nta muntu uvuga ngo isi yashize, urumva, cyakora birumvikana iby'abantu bica bigira ibipimo bitandukanye. Nk'aya magambo turimo kuyavuga mu gihe cyo kwibuka jenoside yakorewe Abatutsi, urumva, hari aho ubumuntu mu gutakaza urukundo bugenda bugahinduka ubunyamaswa, ariko muri rusange mu buzima bwa buri munsi hari igihe abantu bananirwa gukundana, ariko ukaba wabona ari ibintu bisanzwe, urumva. Urugero, niba nk'umubyeyi yahannye umwana agashyiramo nk'umujinya agakabya, nta muntu wagenda avuga ngo ngo hano yamuhanaga nyine, gusa biragaragara ko yagize umujinya. Mu rukundo ntiharimo umujinya, ariko umubyeyi yahannye umwana ashyiramo umujinya, urumva,
umwarimu yatanze ikizami yakosora ariko ashyiramo akantu ko gushaka gutsinda abanyeshuri, urumva habuzemo urukundo. Ariko ntabwo abanyamakuru bajya kuri radiyo ngo bakore inkuru bavuga ngo yeba we ngo hari umwarimu ngo utsinda oya. Impamvu nuko babizi ngo nubwo atari byiza, uko kunanirwa urukundo ni iby'abantu nyine. Ariko iyo bibaye kuri wa wundi rero, ubundi wahawe ubushobozi bwo kugira urukundo, iyo abikosheje gatoya cyangwa kanini bisa nabi kuko biba bigaragara ko mu gihe yakiriye ushobora gutanga urukundo, kutatanga urukundo nyine bibaye rwose ikintu kibi. Ubwo rero wenda hari muri iki kiganiro wenda turaza kwerekera uburyo abahawe ubu bushobozi koko bakabaye no muri aya mateka y'u Rwanda nyine barashoboye kugaragaza urukundo, urumva, cyangwa se ubu nyine ko byapfuye bikaba byaramaze kuba amateka, nibura baharuba ukuntu barubamo kugira ngo noneho barugaragaze, nibura abahari ubu bagaragaza itandukaniro ry'abahabaye mbere. Kutabasha gukundana nk'uko nari nabikomojeho, tubirebye mu bantu basanzwe muri sosiyete, mu banyarwanda, mu bantu bose, hari uburyo byaza mu buryo bubiri. Nari nabuze ariko reka mburambure. Ya Mana yaremye abantu ikabarema bose ubundi bagombera kumera nkayo kandi basaba gukundana, noneho bakabyica, ntabwo yabaretse ngo bangirike mu mwuzuro w'uburyo mbese uburozi cyangwa se icyabishe cyabishakaga. Icyabishe ni icyaha. Ubundi ukurikije uko icyaha cyakoze mu muntu, iyo Imana imureka ngo uburozi yariye bumukoreremo bwose mu mwuzuro wabwo, na hano ntitwari kuba duhari, nta n'abantu bari kuba bahari, mbese nta kintu kuko umuntu yaba mubi akaba mubi ku rwego rwaho no kubaho atashobora kubaho. Noneho hari ukuntu rero Imana yasigajemo amaferi atangira icyo cyaha, ndavuga no mu bantu basanzwe, ku buryo ububi bwabo atari ko buri gihe busohoka. Ni mu mvugo za Bibiliya ni ijambo bita ubuntu bw'abantu bose cyangwa bwa rusange, ubuntu bw'Imana bukorera mu bantu muri rusange. Tembro w'impinduka ni ikiganiro gitegurwa n'umuryango Youth for Christ Rwanda. Youth for Christ Rwanda ni umuryango w'ivugabutumwa mu rubyiruko, ufite intumbero yo kubona urubyiruko aho ruri hose, mu itsinda ry'abantu iryo ari ryo ryose, mu gace kariko kose, ruhabwa amahirwe yo kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, ndetse abamwizeye bakamera abigishwa mu matorero ya Gikristo abegereye. Rero ibiganiro byose dukora mu by'ukuri biba bigamije ko urubyiruko rwizera Yesu ndetse rugakomeza gukurira muri we ruri mu matorero ya Gikristo. Rero ikaze, ngewe ndi Placide, ndi umukozi wa Youth for Christ, ndi kumwe n'umushyitsi wacu, ndagira ngo twibwire ubundi dukomeze n'ikiganiro. Murakoze cyane, nanjye nishimiye ko mwantumiye muri iki kiganiro. Nitwa Dusabumuremyi Siridiyo, bakunda no kunyita Determine. Hanyuma nkunda Yesu, ndakijijwe, nakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza wanjye nanjye, kandi agenda afasha kugendana nawe. Hanyuma ngakora imirimo y'Imana mu buryo butandukanye, ariko imiyoboro y'ingenzi nkoreramo navuga ko ari ibiri. Hari umuryango wigisha abantu kwigisha ijambo ry'Imana witwa Word Increase Ministry, niwo nkoramo. Hanyuma nkasengera no mu itorero ryitwa Église Apostolique pour le Réveil Rwanda, naho ngiramo imirimo. Iyo ni ibihoraho, ariko hirya no hino nanone njya Imana imumugisha wo kujya kwigisha ijambo ry'Imana. Karibu. Ibiganiro byinshi dukora cyangwa se kamvuge byose biba bishingiye kuri Bibiliya nk'ijambo ry'Imana. Uyu munsi rero turifuza kugaruka ku kintu cyitwa urukundo. Ni ijambo rigari mu by'ukuri Bibiliya ivugaho kenshi, ndetse nayo ivuga ko Imana ari urukundo. Ariko uyu munsi turashaka kugaruka ku rukundo nk'itegeko Imana itanga ibwira abantu gukundana. Ndagira ngo wenda duheraho utubwira iyo Bibiliya ivuga itegeka abantu gukundana, urukundo ibishaka kuvuga iki? Yego, ntekereje ko n'ako kantu uvuze kaho bituruka, Bibiliya, ijambo ry'Imana, Imana itegeka,
dukeneye kubanza kuhazirika neza, kuko niho ibipfa niho bipfira. Iyo tuvuze ngo Bibiliya ivuga gutya cyangwa ngo Imana ivuga gutya, tugize amahirwe ibitekerezo byacu byakabaye bihita bishyikira, bikaputa cyangwa se bisingira uburemere bw'icyo tuvuze. Kuko nyine ubwo Imana yaremye ijuru n'isi, ifite ibyivuga isaba abantu, kandi ikabibasaba inyuze muri Bibiliya, ijambo ry'Imana. Buriya nk'uko tuza kugenda tubibona, byinshi aho bitakarira mu kudasobanukirwa cyangwa se mu binusuka mu kumva urukundo n'uburyo turubaho, ni aho ngaho bihera. Bibiliya ntabwo ari igitabo cy'amagambo n'amabwiriza, ni Imana ubwayo, ya yindi tujya tuvuga ngo niyo yaremye ijuru n'isi, niyo iduha umwuka wo guhumeka, niyo igenga ubuzima bwacu, niyo yinjiza umuntu mu isi, niyo imwaka umwuka igihe cyo gupfa icyo kize. Umuntu ukomeye bingana bityo niwe washyize amagambo ye muri iki gitabo. Urumva? Ni ukuvuga rero, niba uwo muntu Imana ikomeye ityo, yubashywe ityo, ifite ibyo isaba abantu kandi yandikishije bisobanutse, intangiriro ni uko ubwabyo ntari nanareba kubyumva no kubishobora. Iyo ndi umuntu umeze utyo, ubwo ndabyumva, turaza kuhagera wenda yuko umukristo ubundi ari umuntu umeze utyo. Ni umuntu wumva Imana, wumva ijambo ry'Imana muri ubu buryo. Ubwabyo birema muri wowe ikintu cyo kwitegura no gukanguka no kumva ibyo rero nza kubona muri iri jambo, kubera ubiri inyuma numva uburemere bwe. Biratuma ingingo zanjye, ibitekerezo byanjye byerekera mu gushaka kumera nk'uko ashaka. Iyo ni intambwe ya mbere navuga mu biza kutwerekeza mu rukundo. Intambwe ya kabiri ni uko Imana ubwayo mu kubidusaba no mu kubishyira muri Bibiliya ngo ibidusabe, ntabwo iba imeze nk'umuntu nyine w'umutware uhagaze atanga amabwiriza. Ahubwo Imana kubera ko ariyo yaremye umuntu, izi ukuntu byamumerera neza, ukuntu yamera, akaba aribwo ameze neza, akaba aribwo yumva abayeho ubuzima buryoshye bwiza buruta ubundi. Ubwo buryo rero nta bundi nabwo si amayobera. Imana yaremye umuntu agomba kumera nkayo, nicyo yamushakagaho gusa. Kandi ikaba ibizi ngo uyu muntu ubundi aramutse ameze nk'uko ameze, uko Imana imuremye, abashije kumera nk'uko ameze, yabyumva neza ko abayeho neza, ubwo ari bwo buzima bwiza buruta ubundi bubaho. Imana ishimwe cyane. Urukundo rero naho rufatira. Urumva? Cyambere nuko ari Imana iruvuga mu ijambo ryayo, kandi nyine ari Imana ikomeye dukwiriye kubaha. Ariko icya kabiri nuko ibidusaba ibizi ngo uko niko kubaho neza, ni ukumera nkayo. Wenda ubwo nahita ninjira muri Bibiliya kugira ngo mberekaho nyine uburyo Imana yabivuze mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana, igice cya 4, guhera nko ku murongo wa 7. Hari amagambo rwose arambuye neza ibijyanye n'urukundo, uko Imana irusaba, n'impamvu bidukwiriye kurugira, n'icyo twunguka mu kurugira, nuko byagenda tutarufite byose hano birimo. Rekanya wenda unyemerere nyanyuremo nihuse, kuko turaza gukomeza kugenda tugaruka ko yameze nkayo. Yohana, urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 4 umurongo wa 7 haravuga ngo, bakundwa dukundane kuko urukundo ruva ku Mana. Umuntu wese ukunda yabyawe n'Imana kandi azi Imana. Udakunda ntazi Imana, kuko Imana ari urukundo. Aho niho handi navugaga yuko urukundo nta kindi kintu cyo hejuru kindi gisanzwe no kumera nk'Imana. Umurongo wa 9 agakomeza ngo, iki ni cyo cyerekanye urukundo rw'Imana muri twe. Ubwo iyo tuvuze urukundo ni ijambo abantu bose bakoresha. Urumva? Umuntu yahita avuga ati nanjye nuva nkundana, nanjye mfite inshuti kandi ndazikunda, cyangwa nkunda abantu muri rusange, agahita yumva agiyemo. Ariko ya Mana nyine ariyo rukundo kandi dusaba gukunda, yashyizeho ibipimo
by'icyitwa urukundo icyo ari cyo. None hano aravuze rero ngo iki ni cyo cyerekanye, ni ukuvuga yashyizeho ibipimo by'urukundo, cyerekanye urukundo rw'Imana muri twe, ni uko Imana yatumye umwana wayo w'ikinege mu isi kugira ngo tubone uko tubeshwaho nawe. Ni ukuvuga iyo niyo standard, icyo ni cyo gipimo cy'urukundo. Urumva? Hanyuma hagakomeza akavuga ngo muri iki rero nimo urukundo ruri. Si uko twebwe twakunze Imana, ahubwo ni uko Imana ariyo yadukunze igatuma umwana wayo kuba impongano y'ibyaha byacu. Ubwo yabaga ashaka agikomeza gukosora kugira ngo urukundo tutaza kurupimira ku kuntu ngewe niyumva. Mbese nk'aho urukundo, igipimo cy'urukundo ari ibintu rukaho, hanyuma nkaza kureba uko bigaragarira hariya hanze. Aravuga ngo si uko bipimwa. Ntabwo bipimwa mu kuba wenda yewe nkunda, wenda nkaba nakunda Imana. Ahubwo uko bipimwa ni uko yo niyo yabanje gukunda. Urumva? Noneho mu gukunda ibishyira mu bimenyetso, yohereza umwana wayo. Urumva? Ngo kugira ngo atubere impongano y'ibyaha byacu. Hanyuma 11 akavuga ngo bakundwa rero, ubwo Imana yadukunze ityo, natwe dukwiriye gukundana. Ni ukuvuga nk'ingaruka cyangwa umusaruro uturuka aho ngaho. 12 hakavuga ngo uhereye kera kose ntihigeze kubaho umuntu wabonye Imana, nyamara nidukundana Imana iguma muri twe, urukundo rwayo rugatunganirizwa muri twe rwose. Iki ni cyo kitumenyesha ko tuguma muri yo, nayo ikaguma muri twe, nuko yaduhaye ku mwuka wayo. Natwe twarabibonye kandi duhamya ko Data wa twese yatumye umwana wayo kuba umukiza w'abari mu isi. Yego, nshatse wenda cyangwa se reka myasoze hariya harangira haravuga ngo uvuga ko Yesu ari umwana w'Imana, ubwo niwe wa mukristo nyine twavugaga wakiriye nk'umwami n'umukiza. Urumva? Imana iguma muri we. Iyo Mana ni yindi y'urukundo twasomye haruguru. Urumva? Nawe akaguma mu Mana. Natwe twamenye kandi twizeye urukundo Imana idukunda. Imana ni urukundo, kandi uguma mu rukundo aguma mu Mana, Imana ikaguma muri we. Ibi ni byo bimaze gutunganya rwose urukundo muri twebwe, kugira ngo tuzatinyuke ku munsi w'amateka, kuko uko ari ariko turi muri iyi si. Nuko hepfo akomeza kuvuga n'ibindi biranga urukundo, ariko mu rwego rwo gutanga amagambo y'umuyoboro adufasha kumva impande zitandukanye, konturu cyangwa se inguni, impande, nkuko tuza kugenda tubyinjiramo byose. Byo niba wateganyije ko ikiganiro kiza kuba ku rukundo, ndagusezeranya ko byose ibyo dukeneye kumenya ku rukundo birimo hano muri aya magambo. Turaza kugenda tuyakoraho buke buke. Ndagira ngo duhere nyine kuri ibyo. Ukibyumva ibyo, hari amagambo agenda agarukamo. Hari ahavuga ngo bakundwa, hari ahavuga ngo yaduhaye ku mwuka wayo. Ndagira nyine twumve ubundi uku gukundana Imana iri gutegeka abantu. Ni abantu bose, ni bande Imana iri gutegeka gukundana, dushingiye kuri aya magambo cyangwa se tubirebye muri rusange muri Bibiliya? Yego. Uburyo Imana itegeka abantu biri mu buryo bubiri. Ubundi abantu bose Imana yaremye nyine, kubera ko ari babandi yaremye ishaka ko bamera nkayo kugira ngo babeho neza. Bose ibyo bategeka ni bimwe. Ni ukuvuga ku ntambwe ya mbere, uru rukundo irutegeka abantu bose. Kuko niba ari urukundo kandi ikaba yaratumye tugomba kumera nkayo, umuntu wese witwa umuntu ategetswe ubundi ku uru rukundo. Noneho ariko inkuru tuzi muri Bibiliya, cyangwa n'abadasoma Bibiliya bikaba bitabagoye kuyibona hanze mu buzima busanzwe, ni uko ibyo bintu Imana isaba umuntu byaramunaniye, yarabyishe, abyica buri munsi. Impamvu nta yindi, nuko hari inkuru iri inyuma byose y'ahantu umuntu abantu bose bakomokaho ari nawe wagomba kubasangiza iyo kamere yo kumera nk'Imana. Iyo kamere y'ubumana yarayishe, yarayangije, kandi n'ubundi ari we wahawe kuzatubyara, tuzakomokaho twese. Nta buryo rero yarakibashije kubikosora, ubwo byari bisigaye ko Imana ubwayo ari izabikosora. Iyo kamere rero yo kumera nk'Imana mu rukundo yarapfuye, iratakara. Noneho umuntu asigara rero abyara abantu, urumva,
batameze nk'Imana, batakaje ya kamere, badafite rero rwa rukundo. Ba bandi rero itegeka bose mu buryo bwa mbere yuko bagomba gukundana, no kuvuga nayo irabizi yuko nubwo ibibategeka kandi ari umutware utari buhindura itegeko ryayo, irabizi ko batabishoboye kandi babyishe. Urumva? Yashyizeho rero ayandi mahirwe. Urumva? Iyohereza, mbese ni ukuvuga itangiza inzira yo gukosora cya kindi umuntu yishe. Urumva? Niko twasomye hariya ngo yohereza umwana wayo ngo atubere impongano y'ibyaha. Urumva? Kandi namara kutubera impongano y'ibyaha, adushyiremo urukundo, urumva, rw'Imana, ku buryo nyine ngo ruguma muri twe. Hari amagambo ameze ngo urukundo ruguma muri twe. Donc rwa rukundo yongera rugarure muri twebwe kandi ruturemo. Ibyo rero mu mvugo z'aho abantu basengera hatandukanye no n'imyigishirize itandukanye bigira amagambo wenda yo kubisobanura atandukanye, ariko nibyo byitwa gukizwa, kwizera, kumenya Imana se, kumenya Yesu se, hari ahantu wa muntu wavutse yarangiritse nk'uko twese twavutse dufite uko kwangirika, hari ahantu agera akumva ayo makuru, akamenya ayo makuru y'uko Imana imaze kubona iki kibazo, yohereje umwana wayo ngo aze kugikosora. N'andi magambo abizengurutse tutafite umwanya wo kuramburira ahangaha. Noneho umutima we ukayakira, ni ukuvuga ukakira rero uwo Yesu. Tubyita kwakira Yesu cyangwa gukizwa. Noneho yamwakira cyangwa yamwizera cyangwa yakizwa, uwo Yesu, urumva, yakiriye, yatura muri we. Urukundo rw'Imana noneho rukagaruka muri we, rugaturamo. Abo rero bari babajije ngo Imana ibitegeka ni bande? Abo ngabo gukundana ibibategeka mu buryo bw'umwihariko. Urumva? Ibibategeka ibizi ku bundi bo bafite ubushobozi bwo kubishobora. Ba bandi ibibabwira nk'ibabwira icyo ishaka n'ibyo isaba. Urumva? Ariko ibizi ngo mutizeye umwana wanjye, mutizeye Yesu, ntabwo mwabishobora. Urumva? So nibyo mwagerageza byose mu bantu, hari ibijya gusa neza, hari ibijya bigerageza bigakunda, ariko ibibizi yuko batarimo kubishobora kuri cya gipimo cyayo. Ariko ba bandi rero bizeye Kristo, kubera yuko yabahaye nyine ubwo bushobozi, ibi basaba nk'abantu izi yuko bakwiriye kubishobora. Ni nayo mpamvu ba bandi ba mbere iyo babinaniwe biha bisa nabi. Urumva? Ariko nta muntu uvuga ngo isi yashize. Urumva? Cyakora birumvikana by'abantu bica bigira ibipimo bitandukanye. Nk'aya magambo turimo kuyavuga mu gihe cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Urumva? Hari aho ubumuntu mu gutakaza urukundo bugenda bugahinduka ubunyamaswa. Ariko muri rusange mu buzima bwa buri munsi hari igihe abantu bananirwa gukundana, ariko ukaba wabona ari ibintu bisanzwe. Urumva? Urugero, niba nk'umubyeyi yahannye umwana agashyiramo nk'umujinya agakabya, nta muntu wagenda avuga ngo ngo hano yamuhanaga nyine. Gusa biragaragara ko yagize umujinya. Mu rukundo ntiharimo umujinya, ariko umubyeyi yahannye umwana ashyiramo umujinya. Urumva? Umwarimu yatanze ikizami akosora, ariko ashyiramo akantu ko gushaka gutsinda abanyeshuri. Urumva habuzemo urukundo. Ariko ntabwo abanyamakuru bajya kuri radiyo ngo bakore inkuru bavuga ngo yeba we ngo hari umwarimu ngo utsinda abanyeshuri. Oya, impamvu nuko babizi ngo nubwo atari byiza, uko kunanirwa urukundo ni iby'abantu nyine. Ariko iyo bibaye kuri wa wundi rero, ubundi wahawe ubushobozi bwo kugira urukundo, iyo abikosheje gatoya cyangwa kanini, bisa nabi kuko biba bigaragara ko mu gihe yakiriye ushobora gutanga urukundo, kutatanga urukundo nyine bibaye rwose ikintu kibi. Ubwo rero wenda hari muri iki kiganiro wenda turaza kwerekera uburyo abahawe ubu bushobozi koko bakabaye no muri aya mateka y'u Rwanda nyine barashoboye kugaragaza urukundo. Urumva? Cyangwa se ubu nyine ko byapfuye bikaba byaramaze kuba amateka, nibura bahari ubu ukuntu barubamo kugira ngo noneho barugaragaze, nibura abahari ubu bagaragaza itandukaniro ry'abahabaye mbere. Kandi mu rubyiruko koko nk'umuryango ukora mu rubyiruko nibo bakwiriye kubigaragaza mbere. Urumva? Kuko amateka nyine ya Jenoside abyigisha, n'ubundi muri ya gihe cyo kwica urukundo rwabayemo nyine ubwicanyi bwa Jenoside, urubyiruko n'ubundi rwo rwakoreshejwe. Which means ikiratse kuvuga ngo uru rubyiruko rwizera Imana rubashije koko kwinjiza urukundo rwa Kristo mu kumwizera, rwashobora narwo gukora ibintu bitandukanye bizahinduka amateka, bizarema amateka mashya. Urakoze. Ngira ngo
hari ukuntu usubirije n'ikindi kibazo nari ndi kwibaza cyo kwibaza nyine umuntu imbaraga zo gukundana ubundi azikura he? ngira ngo icyo uvuze ni uko nubwo Imana tegeka abantu bose yaremye hari uko kwangirika kwabayeho, ariko hamwe n'ariya magambo nyine twasomye ngira ngo ari cyo umaze kuvuga, hari abantu none bakire rwa rukundo rw'Imana yagaragaje mu gutanga Yesu, akaba ari bo bifitemo ubwo bushobozi bwo gukunda. Ngira ngo mu magambo ariya bavuze kwitwa abakundwa nyine nuko ubwo bakire rwa rukundo by'umwihariko, kandi hasi yabahaye ku mwuka wayo, ndi kuvuga aya magambo, bashobora gukundana. Ubwo ndagira ngo wenda ntarakubaza ikindi hamwe n'icyo ngicyo, ni ukwibaza ubivuze ko abantu ubwo batarakira urukundo rw'Imana, mbese kutabasha gukundana nyine ari ibintu bisanzwe? Ngira ngo nyine yego, reka mbisobanure neza. Kutabasha gukundana nk'uko nari nabikomojeho, tubirebye mu bantu basanzwe muri sosiyete, mu banyarwanda, mu bantu bose, hari uburyo byaza mu buryo bubiri. Nari nabuvuze ariko reka mburambure. Ya Mana yaremye abantu ikabarema bose ubundi bagombera kumera nkayo kandi basaba gukundana, noneho bakabyica, ntabwo yabaretse ngo bangirike mu mwuzuro w'uburyo mbese uburozi cyangwa se icyabishe cyabishakaga. Icyabishe ni icyaha. Ubundi ukurikije uko icyaha cyakoze mu muntu, iyo Imana imureka ngo uburozi yariye bumukoreremo bwose mu mwuzuro wabwo, na hano ntitwari kuba duhari, nta n'abantu bari kuba bahari, mbese nta kintu kuko umuntu yaba mubi akaba mubi ku rwego rwaho no kubaho atashobora kubaho. Noneho hari ukuntu rero Imana yasigajemo amaferi atangira icyo cyaha, ndavuga no mu bantu basanzwe, ku buryo ububi bwabo atari ko buri gihe busohoka. Ni mu mvugo za Bibiliya ni ijambo bita ubuntu bw'abantu bose cyangwa bwa rusange, ubuntu bw'Imana bukorera mu bantu muri rusange, common grace mu Cyongereza. Ni kuvuga ba bantu barapfuye, barangiritse, ubundi bashobora kwicana bagakora ibintu bibi bakangiza ibintu, ariko Imana mu mbabazi zayo hari uburyo ijya ibitangira, igasigazamo rero ubumuntu, urumva, na bimwe mu bikorwa byo gukundana kw'abantu, urumva, bike bikeya, urumva, byatuma nibura sosiyete ishobora gukomeza. Urumva, muri ubwo buryo rero hari ibyo umuntu areba mu bantu muri rusange akavuga ati kamemu umuntu nibura ukiri umuntu, ibi akwiriye kuba yashobora kubigenderamo. Ni ukuvuga iki? Umubyeyi wabyaye umwana, urumva, ashobora wenda kutamukunda ngo amuvure amarangamutima, amuhe ibyangombwa byose buri kantu kose umwana akeneye, wenda anamuzane no ku Mana, ariko nibura akwiriye kumwitaho. Umuntu ndashaka bwo kuvuga ibipimo by'urukundo bikorera muri bwa buntu muri rusange. Urumva, umuntu w'umuntu usanzwe ni ibintu bikwiriye kumubangukamo ko umuntu yabyaye umwana akwiriye kumwitaho. Iyo twabibuze mu bantu, ntabwo tuvuga ngo ni ukubera ngo atari umukristo cyangwa ngo atizeye, turavuga abuze ubumuntu, abuze na bwa bumuntu busanzwe Imana yasigiye abantu, ntabwo afite. Hagomba rero kuba hari ikindi kibazo. Ni nk'ibi rero bya jenoside. Umuntu usanzwe, sibyo, ashobora wenda kutabaho abona abantu bashonje ku nzira ngo agenda abafasha, sibyo, cyangwa se ngo akore ibikorwa byo kujya kwita ku batishoboye n'abakene n'abandi nubwo leta ijya ibikora, ariko nibura akwiriye kubaha ubuzima bw'undi muntu. Ni ibintu minimum, ni ibintu bikeya bikwiriye kuba byarasigaye Imana ubundi yasigaje mu muntu. Iyo rero bishyitse ko abantu bashobora gufata imipanga n'intwaro n'ibindi byose bya bindi twumva tusoma amateka, cyangwa se ubwo ndavuga nk'umuto nk'abatoya, kubera ko genda mukuru bihagije narabibonye, ntabwo bivuga nk'ibyo nasomye amateka, n'ibyo ni byabaye tuzi, urumva, bagahaguruka bakica abandi bantu. Mbese umuntu agatinya agafata umuntu, urumva, amureba akamwica, kandi wenda atari nk'uko wandi kuvuga ngo barwanye hanyuma asanga wenda mu kwirwanaho waraza kumwica, urumva, cyangwa se ni mu ntambara hanyuma yamurashe,
akamwica amuhora ubusa nk'uko jenoside isobanurwa, amuhora uko ari, uko yavutse. Ibyo ntabwo dutegereza kuvuga ngo ni ukubera batari abakristo, ngo niko impamvu ngo buriya rero birumvikana ngo kubera ko babuze ibipimo byabwa rwa rukundo rw'ubumuntu rusanzwe. Tuvuga ko ari ikibazo kidasanzwe cyabaye kigomba gushakirwa umuti, sibyo? Noneho ariko hakaba rero igipimo cy'urukundo, urumva, na ba babyeyi bita ku bana, bagerageza kwita ku bana, na ba bantu bundi bitwararika ko abandi bantu bagomba kubaho badakora za jenoside cyangwa baticana, tuba tubizi ngo ntibagishobora. Kubera iki? Ni igipimo cy'urukundo Imana izi gusa yuko wa wundi wizeye Kristo ari we wagishobora. Yakivuzemo hano, yavuze ngo ni igipimo, urumva, cyo gukunda mugenzi wacu nk'uko Imana yadukunze ite? Yohereje Kristo ngo aze kudupfira, apfira ibyaha byacu. Ni igipimo cy'urukundo cyaho umuntu ahora yiteguye, urumva, kuba yapfira undi muntu mugenzi we ashinzwe gukunda, urumva. Icyo rero, urumva, igihe cyaburaga no muri jenoside, noneho kikabura no ku bakristo, byabaye ishyano ryikubye kabiri. Urumva nko muri jenoside, niba wenda umuntu atarisha abantu, sibyo, wenda akirinda wenda ubwicanyi, ndavuga ubwo abari mu ruhande rw'abicaga, urumva, niba ukarwanya uwo mwuka w'ubwicanyi ku buryo wowe utica, abantu nyuma yaho baravuze ati wowe uri umuntu mwiza rwose, waragerageje. Ariko ku bipimo bya rwa rukundo rw'Imana ntabwo ibyo bihagije. Uretse no kuba utarabaye mu bwicanyi, wakabaye uri umuntu, urumva, wahagaze ibyo byose, nta muntu utari ufite abantu bamwegereye, urumva, kubera ko urukundo rwa Bibiliya rw'igipimo cy'Imana ari ukuba wakwemera gupfa mu cyimbo cy'ubukunda nirwo Imana yerekanye. Wakabaye uri umuntu wahagaze, urumva, ukavuga uti ku bantu nshinzwe gukunda kandi banyegereye, urumva, nzemera mpfe, urumva, aho kugira ngo hagire umuntu upfa. Ibyo rero hari benshi byananiye, harimo n'abakristo. Ariko ku bakristo ntibyabaye ibintu bisanzwe. Ku bandi, niba wenda utarabashije no kugira butabara, urumva, ariko ukaba utaricanye, nta muntu wigeze kugenda inyuma ngo avuge ngo hehehe wabaye ute, urumva. Ariko ku mukristo ufite akantu na gatoya yananiwe ko gufasha mugenzi we, urumva, wahigwaga agomba gupfa, byabaye icyaha n'uyu munsi, urumva, kicyanditse, urumva, abagikize n'abagombye kubyihana, abatarabyihannye biri muri ya mateka nyine tuvuga yanduje isura y'itorero cyangwa y'ubukristo. Ntibisobanuye kijya kuba kirekire, ariko nashaka kwerekana ukuntu urwo rukundo Imana isaba, urumva, abantu ntabwo barushoboye mu bipimo bimwe, kubera ko hari bimwe abantu basanzwe muri ya common grace mu bumuntu abantu bose bakwiriye kugira, ku buryo batabigize tubona ko ari ikibazo cyabaye. Ariko hakaba n'ikindi gipimo cy'urukundo cy'uko kwitangira undi kugeza no kugufa, urumva, cyo mu by'ukuri kiza mu byo Imana yaduhaye muri Kristo, yashyize muri Kristo kubw'umwuka wera. Yerekana, nongereho umwuka wera nibyo ni utuye muri twe akabituzanira, ariko nongereho ko bituruka ku musaraba muri rwa rupfu yadupfiriye. Hano hari aho bavuze ngo icyo gipimo cy'urukundo nuko yaduhaye Kristo ngo atubere impongano y'ibyaha. Iryo ni ijambo rihinnye rihatse ibintu byinshi, ariko uburyo yatubereye impongano y'ibyaha biduhesha urukundo nta bindi. Nuko mu gupfa kwe, urumva, bwa buzima bwangiritse bw'icyaha, urumva, yarabumize kuko nibwo yari yikoreye, abujyana ku musaraba, arabubamba, urumva. Hanyuma mu kuzuka kwe, urumva, ibyo ni amabanga nyine aba mu kubamwizeye, mu kwizera, urumva, hari uburyo bwa buzima bw'icyaha yatwambuye, ahubwo none hadusangiza ubwe, urumva, akatuguranira. Ibyo rero, urumva, ku bwa mwuka wera utura muri twe, nibyo rero noneho bituma urukundo rusohoka, urumva, kugeza no kuba umuntu bibaye ngombwa kwapfa kubwo gukunda mugenzi we, akaba yashobora gupfa. Kandi nubwo tujya tugaya cyane itorero n'abakristo ngo barananiwe, nanone Imana y'ibera nziza ntabwo baye bajye bapfira gushira cyangwa batsindwe. Dufite ubuhamya bwinshi cyane, nta nubwo ari bukeye, bwinshi bw'abakristo bakunze bagenzi babo muri ubwo buryo. Ni ukuvuga si ikindi babaca,
si ikindi baziranyeho, ni uko gusa basangiye kuba bizera Kristo. Bakavuga ati ntabwo muri butware uyu muntu ndahangaha kubera ko ni mwene data, ni umuvandimwe wanjye, muramutwara uko mwanje kunyica. Bakabica bikarangira, cyangwa se Imana ikaza kumuha amahirwe akarokoka. Bati ubwo ibyo Yesu yabwiye n'ubundi abo bamwizeye abigishwa be, yarabwiye ngo ndabaha itegeko rishya, yego, mukundane nk'uko n'abakunda ari byo basobanuraga. Rwa rukundo nyine yagaragaje mu kwitangira abantu, namwe bari rwo mukundana, ahanavuga ngo nicyo bazabamenyeraho ko muri abigishwa banjye. Ngira ngo icyo nari nkubajije mbere wasubije neza cyo kwibaza abangaba batari abigishwa be batamwizera, uyu munsi nyine ari abantu bashobora kubigira urwitwazo. Ariko Bibiliya igaragaza ko na mbere y'uko Imana yihishura Kristo ngo aze kumenyekanisha Imana n'urukundo rwayo, Bibiliya nyine ivuga ko Imana abantu mu by'ukuri bakabaye bayimenyera mu byo yaremye, bityo mu kutayumvira bagakora ibitandukanye n'ubushake bwabo, n'ubundi ntacyo kwireguza bafite. Ariko aho ugarutse ni uko mu by'ukuri izi mbaraga zo gukunda, by'umwihariko kubizera, hari umwuka wayo, ariko cyane icyo Kristo yakoze ku musaraba, ntago yabakije gusa urubanza rw'ibyaha ngo bababarirwa, ahubwo bashobora no kuba yabahaye ubuzima bushya bushobora barabwakiriye, gukunda nk'uko yadukunze nawe, bazukana nawe, nk'uko Bibiliya ivuga ko umubatiza ari cyo uhamya. Ubwo nari ngize ngo wenda mu twegeza ku musozo, ndagira ngo twibaze icyo, hari uburyo usoje uvuga hari abantu bagaragaje nyine ubwo buzima bw'urukundo, ibi ni mwene data rwose, ariko ndagira ngo tuse nk'abakivuga. Hari Bibiliya tubonye ko Kristo ari gutegeka abamwizeye by'umwihariko gukundana, kandi abizi ko bafite ubushobozi kuko yabahaye ubwo buzima, ariko ni hagati yabo gusa cyangwa bagomba gukunda abantu bose? Ngira ngo nacyo wenda, yego, nyine biri muri aya magambo nanone. Iyo rivuga gukunda, ntabwo rivuga ngo mukunda abo musengana, ntabwo rivuga ngo mukunda abo mwizera kimwe, rivuga ngo ukunde mugenzi wawe. Iyo dusomye rero mugenzi wawe mu bisobanuro bya Bibiliya, mugenzi wawe ni umuntu w'umuntu gusa, uwo ari we wese ushyitse ko musangiye ubuzima bw'uko mubayeho. Wenda muraturanye, murigana se, muri mu ikipe imwe se, birumvikana uhereye no kuba muvukana mu muryango. Urumva buri icyo mupfana cya mbere si isano y'amaraso, ni ukuba mugenzi wawe kuba ari umuntu tu, kuko hari n'igihe iyo sano y'amaraso nayo yakwangirika, ugashaka kuyibonamo impamvu yo kutamufata nka mugenzi wawe. Urumva n'uwo muvukana n'ababyeyi bawe n'abandi bose, urumva uwo mugendana mu nzira, uwo mucuruzanya mu isoko, urumva uwo mukorana mu kazi, umuntu uwo ari we wese uri muri proximite nyine zaho umubona ari umuntu, Bibiliya imushyira muri iryo tegeko rivuga ngo ukunde mugenzi wawe nkawe ubwawe. Idutegeka rero muri make gukunda abantu bose. Yego. Kuri cya gipimo kandi. Ngiye gutekereza aho Yesu yasubije icyo kibazo cya mugenzi wawe ninde, uvuga wa mugana abantu bazi Umusamariya, umuntu atatabawe cyangwa atafashijwe n'abamwegereye, bigaragara ahubwo akatabarwa n'uwo amateka navuga atandukanye. Umusamariya gutabara cyane cyane, ahubwo niyo ngingo Yesu yari agamije, kuko iyo nkuru nuko tutayigiyemo, hari ibyari byabanje bijyanye n'ayo mategeko y'Imana. Abantu bo mu cyiciro cyitwa abafarisayo bari babajije Yesu, urumva, noneho ngo arambwira ati amategeko yose narayujuje, ati ukunde mugenzi, avugamo ibyo byo gukunda mugenzi wawe, urumva. None iyo nkuru iravuga ngo Yesu aramubwira ngo genda ugire utyo, none ko wumva ubizi, genda ujye ubikora rero. Noneho iyo nkuru iravuga ngo ashatse kwigira shyashya, urumva, ngo mbese nko kuvuga ngo kuba yaramubwiye ngo agenda abikora atyo, ni nkaho agatima kamubwiye ati ariko nubwo akubwiye ngo genda ubikore, nawe urabizi ko ujya ubyica. Noneho yumva arashaka nk'ikintu kiza kumusigaza mu rwitwazo cyangwa mu mpamvu atajya abikora. Hari abatajya abikorera, kuko ibyo bipimo nawe arabyumva ko uko bimeze, hari abatajya abikorera, ariko akumva urubanza rusigaranye. Noneho ashaka nko kwigira shyashya, no kuvuga kwigaragaza nk'umuntu. Niba hari n'ababizi yuko atari uko mbikora, bahite babyumva ko ubwo rero byumvikana. Ayongeraho icyo kibazo rero ngo arabaza ngo none se ngo mugenzi wanjye ninde?
ukurikije uko inkuru imeze ni nk'aho yashaka guteganya ko abantu bose bumva ko ngo yari uwo mufarisayo, ni ukuvuga mu bayuda mu bayisiraheli b'icyo gihe hari harimo ibyiciro nyine by'abantu bemewe b'abayuda, abalewi, abatambyi n'abandi bantu urumva, n'abandi basangiye igihugu urumva, ariko bafata nk'abantu nyine bo hirya batari ababo. we yasa nk'ushaka kumvikanisha rero ko mugenzi we nabo nyine basangiye bari kumwe urumva, ba bandi rero niba atabakunda niba atabibakorera ubwo ntibari muri mugenzi we. Aho niho iyo nkuru y'Umusamariya yaturutse. Arayisobanura rero wenda ubwo kuba yirusemo muri Bibiliya ni muri Luka, mu butumwa bwiza kubwanditswe na Luka igice ndumva ari icyacuma hari urumva, avuga muri inkuru y'ukuntu umuntu urumva wavaga i Samariya aho hantu nyine hahangwa agiye Yerusalemu mu murwa nyine w'abantu bemewe urumva, yahuriye n'ibisambo ku nzira bikamukubita bikamwica bikamugirira nabi. Noneho inkuru irekerekana abantu batandukanye bamunyuzeho, harimo n'ababandi b'Imana bitwa b'Imana bemewe, ukuntu bose bahanyuraga basanga ari wa wundi nyine apu bakamureka bakigendera urumva. Noneho haza kuza rero umuntu basangaga ari umuntu wapfuye gusa kubera ko bari bizi mu by'idini bakigendera. Noneho kandi bigaragara ko yari umuntu ushobora kuba yari uwo mu Balewi, abo bamwanze ubundi ari bene wabo. Haza rero kuza noneho umuntu wo muri babandi wa wundi wabajije ikibazo muri babandi atemera atanashaka kubera mugenzi we. Inkuru ya Yesu ivuga ukuntu uwo muntu nyine yavuye ku ndogobe akitonda akagenda akamureba akamushyira ku ndogobe ye akamujyana mu bitaro, twageranya n'ibitaro by'iki gihe, akamusiga amavuta, amafaranga akayishyura, yangiza akavuga ati n'umwenda wose usigaye muzawumpe nzawishyura. Ni ukuvuga wa muntu rero utari uwo mu bacu niwe unkoreye ibintu byiza, niwe wabaye mugenzi nk'aho ari we wa Yesu. Iyo nihuse inkuru isoza yahise yongera abaza wa mugabo ngo none ngo muri abo bantu bose uwabaye mugenzi w'uriya muntu ninde? Inkuru irangiriraho, nta nubwo yavuze ngo ni uwo Musamariya kuko ntiyashaka no kuvuga iryo jambo mu kanwa, yaravuze ngo ni wa wundi nyine wamugiriye neza. Ubwo rero icyo watsindagiraga ni uko mugenzi wanjye si uwo dufite ibyo duhuje dusangiye gusa, mugenzi wanjye ni umuntu uwo ari we wese urumva, nk'uko iyo nkuru nyine bigaragaza. wenda tugane ku musozo ngira ngo Yesu yavuga urukundo ni itegeko riruta ayandi, cyangwa se Pawulo abikoresha mu yandi magambo mu Baroma 13 ko risohoza andi mategeko yose. Nubwo wenda tujya tujya muri detail ariko ariyo twagiye tukomozaho cyane tugaruka no ku mateka y'igihugu cyacu. Ngira ngo mu gusoza turacyari mu minsi ijana yo kwibuka ku nshuro ya 31 jenoside yakorewe Abatutsi. Wabikomoje uvuga cyane ko iki kiganiro cyane turi kuvuga n'urubyiruko, ariko ndagira ngo ubwire yaba abantu bose badukurikiye by'umwihariko urubyiruko ni iki nyine dushobora kwigira kuri ayo mateka, ariko cyane cyane tugaruka kuri uru rukundo Imana idutegeka nk'abantu muri rusange by'umwihariko abizera Kristo. Nube utumwa twaha urubyiruko dushingiye kuri aya magambo. Kiroroshye nta nubwo gitandukanye n'icyo abanyarwanda bose muri rusange bigira kuri aya mateka. Icya mbere nyine nk'uko twabitangiye, urukundo Imana isaba abantu rurigaragaza, sibyo? None aya mateka dufite yerekana ko muri rusange uru rukundo rwarabuze. Abantu barananiwe, abantu ku giti cyabo na za institution zitandukanye, icyo gipimo Imana yahaye abantu gukoreramo cyarabananiye barakishe. Hanyuma Imana ikunda u Rwanda nyine ikunda n'abantu, ubundi ukurikije uko byari bimeze byari butuma abantu bapfa ari abishe bakica abo bica bakabarangiza nabo ubwabo bagasubiranamo bakicana, hari naho byabaye urumva mu by'ukuri, cyangwa se bagatorongera nyine ko burya umwuka w'amaraso utuma n'umuntu abikirara nk'uko bamwe byabayeho. Muri make igihugu cyari gusibama burundu. Kuba rero Imana rero urumva ifite abantu yakoresheje birumvikana urumva, ni mu mbabazi zayo itumye u Rwanda ruriho n'abantu bariho, bari babandi bagomba kwicwa ntibashize urumva, baracyariho. Nayo mpamvu muri iki gihe haba hariho no kubakomeza urumva. Ubwo nk'urubyiruko nubwo wenda barokotse muri rusange icyo gihe bariho bamaze kuba abantu bakuru urumva abenshi, ariko no mu rubyiruko hari igihe tuba dufite abana bagenzi bacu wenda bakomoka ku babyeyi barokotse, agahinda kabo tukaba tugasangiye urumva. Mbese gukomezanya urumva,
kubera ko umuntu warokotse wavuye muri ayo mateka n'ubundi ntabwo yorohewe muri ibihe nk'ibi, sibyo? Ntibashize kubw'imbabazi z'Imana, ntibashize, baracyariho nubwo bafite ibyo bibazo nyine. ari nayo mpamvu tugomba nk'urubyiruko kubakomeza, kandi nubwo turi urubyiruko, ubwo ndavuga nanjye nk'urubyiruko, n'abakuru biterwa n'urubyiruko uko rungana. Hari igihe tuba tugeze mu gihe cyo kuba ari twe twabafasha nk'ababyeyi nyine, abo babyeyi batubyaye cyangwa se abandi bangana nabo. Mu Kinyarwanda haba umugani uvuga ngo indinda ni kabiri. Indinda urayumva? Ni ukuvuga ko hakunda umuntu yiruka agasiga undi, none undi akamubwira ati ndinda. Uwo mugani uravuga ngo indinda ni kabiri. Hari indinda mubyeyi, hakaba na ndinda mwana. Urumva? Ni ukuvuga hari igihe umubyeyi agendana n'umwana, ubundi umwana ari we kugenda bigora ku buryo umubyeyi yamurinda. Ariko n'iki kigera, urumva, umubyeyi akaba ari we bigora kugenda ku buryo umwana aba ari we ugira tandansi yo kumusiga, akaba agomba rero kugenda agahora akamurinda. Ni ukuvuga urubyiruko rero no gukomezanya hagati yacu, tugomba no gukomeza ababyeyi n'abakuru baturutsa, kubera ko ibi bintu babinyuzemo mu gihe nk'iki birabagora mu mpande zose. Urubyiruko rero dukwiriye kuba abantu babaha ibyiringiro, tubabwira tuti muhumure, turahari, igihugu nticyapfuye, ntimwashize, urumva, turahari, tuzakomeza kubaho, tuzabahesha ishema, tuzabaho duhesha Imana icyubahiro. Ibyo babandi bananiwe nuko, icyo ni kimwe. Ubutumwa bwa mbere nubwo nuko nk'urubyiruko, urumva, tuba turi abantu bakora ibitandukanye n'ibyo abandi bakoze, urumva, kugira ngo dukomezanye, ariko tunaha ibyiringiro ababyeyi basigaye, urumva, batubyaye, urumva, yuko iki gihugu kizakomeza, yuko ubuzima buzakomeza kubera ko duhari. Urumva? Ubutumwa bwa kabiri noneho nibwo navuze ngo ubwo ni ubwa rusange bw'Abanyarwanda, sibyo? N'abakristo nyine barimo nk'urubyiruko. Ariko hari ubwa kabiri bwihariye, nk'uko twakomeje kubivuga mu nce ebyiri. Noneho urubyiruko rwakiriye Kristo rero, rwakijijwe, rw'abantu bizeye, urumva, dukwiriye kwinjira muri ubu butumwa twavuzeho twihuta, kuko ntiwari umwanya wo kubwigisha, ariko dufite aho tubwigira. Nkamwe nka Youth for Christ, ubwo mufite za gahunda mubigishirizamo, abarimo kutwumva bazisangamo, baziha agaciro cyane, kubera ko niho twinjira, tukinjira muri rwa rupfu rwa Yesu, tukinjira mu kumenya wa mwuka we, tukamenya ngo mu by'ukuri ubwo buzima bw'urukundo bwinjira muri twebwe gute, bukorera muri twebwe gute, kugira ngo tuzamuke turenge igipimo cya babandi ba rusange. Kuko nubwo kubaka igihugu no kukirinda no gukomeza ibindi byose tubisangiye n'abandi, hari aho urukundo twebwe rudusaba, kandi tukaba dutegetswe kugira ibipimo birenze iby'aba bandi. Iyo twabinaniwe, twongera kugaragaza igitutsi kuri rya zina ry'Imana n'urukundo idusaba. Ni ngombwa ko twinjira muri ubu butumwa, ubwo naho nashaka kuzanamo urubyiruko rwizeye, ari naho umurimo wa Youth for Christ uri, urumva, tukinjira muri aya magambo. Gahunda zihari zibidufasha, ubwo namwe abazikora nyine mukazikora mu buryo rwose zibiduha neza. Ko hari igihe na za porogaramu zo kwigisha uba usanga zica hejuru nyine zirukanka, urumva, ni nacyo tugaya amatorero n'amadini mu myaka ya mbere, ni ukuri uru rukundo bigaragara ko baruciye hejuru. Twaruciye hejuru, nanjye ntikuyemo ko nanjye ndi mukuru, urumva. Noneho ahubwo tukigisha ibintu by'idini by'imihango, ugasanga nibyo twafashe, urumva, imibatirize, imyambarire, ukuntu tuvuga amasengesho, bikaba nibyo byabaye binini. Ariko uru rukundo nyine Kristo avuga tukaba twaruciye hejuru. Mwebwe rero namwe abakora izi porogaramu, mushake koko iyo ntimatima ibigize ubuzima bw'umukristo, kuko muri izi nyigisho iyo ari igenda, noneho urubyiruko narwo ruyakire, nirwo nabwiraga, binjire, bige, bemere kwiga, ko n'ibintu bisaba kwiga, urumva, no kwigira ku babanjirije. Mbese gahunda zose zigamije kubidushyiramo ngo tube byo, tuzemerere, tuzigemo, noneho ubuzima koko tubugendane. Abizera ba mbere dusoma muri Bibiliya niko bari bameze. Batangira gukurikira Yesu, ntabwo bari abantu bize, ntabwo bari abantu b'abahanga, ntibari bafite byinshi, ariko inkuru itubwira ko mu gihe cyabo, urumva, mu byakozwe ntumwe ibice bya 2 haratubwira ngo basangiraga byose, bagakundana, bakegerana. Noneho abantu bageraho babibaza batari ko aba bantu ni gute, kuko ibyo bintu bakoraga abantu bose barabibona ko ari byiza. Abantu iyo bakundana nta muntu utabona ko ari byiza, urumva, bakabibona rero bakabona biti ibintu bite. Abanyagalilaya niho baturukaga. Abanyagalilaya ni gute ibintu babishoboye. Mu byakozwe ntumwe igice cya 4 umurongo wa 13 haravuga ngo batambyi barwanyaga ibya Kristo, ngo bigeze kwicara barimo kwibaza icyo kibazo cy'ukuntu bano bantu bashoboye bino bintu, ngo basanga bose icyo bahuje ngo nuko bagendanaga n'umwami Yesu. Urumva, ibyo nibyo twita kuba umwigishwa. Ni ukuvuga
nta handi babikuye. Namwe rero urubyiruko ubu ngubu igihugu gihora gisaba ngo urumva nimumenye amateka mugaragaza itandukaniro urumva hanyuma ubwo igihugu kitapfuye abantu batashize nibura mukaba muhari urumva ababyeyi banyu bakaba batarapfuye bakaba barababyaye ngo wenda bamwe mushobora kuba muri imfubyi n'ibindi bibazo mukaba mukomeje mukaba mwaragize n'amahirwe yo kumenya Yesu. Ndavuga ubwo bakijijwe ni mwinjire muri aya magambo urumva ibyo bintu n'ubuzima mubibeho mugaragaze kuko Kristo afite ubushobozi bwo gukuha umuntu urukundo urumva rwisumba rwa rundi rukundana nk'uko Kristo yadukunze. Ntabwo ari ibintu byo mu kirere byo mu nyenyeri bidashoboka kuko dufite inkuru z'ababishoboye haba icyo gihe no mu mateka naho ndumva ayo niyo navuga nsoza. Dusoreza aha urubyiruko bari dukurikiye abadukurikiye Imana rwose ishimwe ko ariyo soko y'urukundo ni urukundo kandi bishobora kugaragara mu buzima bwacu. N'andi magambo nk'uko twasomye hariya twahereye udakunda ntazi Imana kuko Imana ari urukundo ariko by'umwihariko abizeye dufite ubwo dushobora kubaho ubwo buzima nk'uko soje ubivuga dukeneye nyine gusobanukirwa urukundo rwa Yesu ariko tukagira n'ikirenge muke nyine tukabana nawe tukicara ku birenge bye tukitegereza ubuzima bwe ubundi natwe tukabwigana kandi ubwo bushobozi turabufite. Abamwizeye n'ikimenyamenya akaduha umwuka we. Reka rero tubashimire tuzakomeza mu biganiro bitaha. Wakoze kubana natwe determine nizera ko n'utaha tuzabana mu bindi biganiro. Sawa rwose nta kibazo. Imana ibahe umugisha.